Neza, ariko ubu ngubu kabisa ahita abishobora. Kuri iyi nshuro abikoze neza kuri wowe. Ya, kuri iyi nshuro ahita aduha umuti tu. Okay, asante sana. Harya watubwiye ko witwa nde? Olivier. Ya, ni Olivier, ndi Gasasa Menyarwa. Okay, asante sana. Asante nawe, turabakunda. Yeah, turabakunda. Gufasha gukura imirongo mu makayi. Ati uwo mujama uririmbye bwa nyuma wumvaga ko abikora neza, atari ko mbere byabanje kumucanga. Allo? Bades, Bades. Bades in the house. Meze mute? Tumeze neza wangiye. Umundi ni Ambasaderi Masabo Eric Isovo, bakunze kwita Muhaci. Umutipe uririmbye nyuma arabikora rwose. Okay, muvugisha umubwire ukuntu abikora. Ewane, ewane, ndakumva. Bades jama. Yes. Umeze ute? Ni fresh kabisa. Tukuri inyuma twese, wowe komereza aho ngaho, urabikora, ufite ijwi ryiza cyane. Murakoze cyane. Okay, aba ni abakunzi b'umuziki guys, namwe bafite impano ni ahanyu ho kugira ngo muze turebe uko bimeze, munadusharinge ubwo bumenyi bwo kuririmba. Allo? Mama Babe. Muraho neza, Bades. Uwo mujyamo twari Nyaruguru nawe ndemeranya nawe. Uwo murembo bwa nyuma ari kugakora tu. Ari kuririmba neza. Byabanje kumugora. Byabanje kumugora byo. Ntabwo yagenderaga muri beat neza. Ubwo ni Sirasi Nyarubuye mu karere ka Nyamagabe, mu akagari ka umudugudu wa Nyarubuye. Aha tuba tubakurikiye, nimukomeze mu abo batubwire tuti félicitations. Okay, urakoze.